Ni bamwe mu barezi n'ababyeyi barera mu bigo by'amashuri iyo mu murenge wa Nyamyumba wa karere ka Rubavu bavuga ko ngo bahangayikishijwe n'imyigire y'abana babo nyuma yaho ngo bimwe amaza koherezwa mu birombe bicukurwamo amabuye y'agaciro byo mu karere ka Rutsiro bihana imbibi n'uyu murenge. Ibyo bintu biravugwa ariko twabihagarara ngo ni ibiki bivugwa bizo kuvuga ko amazi yabajya mu birombe aho bacukura amabuye y'agaciro. Nyine ni ukuvuga ngo amazi bashobora ko ngo ari ukuntu bayayobya akajya mu binombe by'amabuye y'agaciro kugira ngo akomeze inzira imiyoboro yarasanzwe ajyamo bakarekura igihe bashakiye. Urebye iki kibazo ni rusange uretse ko twebwe bigenda birushaho kubera ko dusa n'abari mu mpinga z'imisozi kugira ngo amazi atugereho bigenda bigorana cyane ko tubona hari impamvu nyinshi zibitera. Duturiye ibice bibonekamo amabuye y'agaciro ni ukuvuga hari ibirombe byo gucukuramo amabuye kenshi na kenshi rero kubura amazi tukumva amakuru avuga yuko hari igihe kenshi baba bayayobereje muri ibyo birombe by'amabuye. Ayo makuru niyo kuko hari isoko dukoresha n'amazi akomoka ku isoko yitwa Mbona aturuka haruguru iriya muri Rutsiro kuko urabona ni umurenge wegeranye n'akarere ka Rutsiro. Ubwo rero ayo mazi ntabwo ajya aboneka ku buryo buhoraho. Aba barimo bakomeza bavuga ko ngo batari bazi ko no mu baturage nta mazi arimo ngo ahubwo babimenye ubwo bayatumaga abanyeshuri ngo nabo bakabasubiza bababwira ko ngo ntayo bafite ngo bari kuvoma ku masoko gakondo. Niko bimeze kuko hari igihe tuyatuma n'abana nabo bakatubwira ko iwabo ntayo bafite bikabasaba kujya kuyashaka ku masoko gakondo. Mbega ni ikibazo duhuriyeho twese muri Nyamirambo. Mu gihuriyeho muri abaturage cyangwa ni ibigo by'amashuri? Haba ibigo by'amashuri haba n'abaturage ni ikibazo duhuriyeho twese. Bakomeza bavuga ko ngo kuba nta mazi bafite biri kugira ingaruka nyinshi ku myigire y'abana babo. Ingaruka zikunze kuboneka abana bajya batinze kubera ko abakozi baba bafashe umwanya wo kujya kuvoma baraza bagateka bagatinda abana bakajya saa saba na saa munani umva nyine ko ari zo ngaruka ku bana bacu ku ishuri. Ariko noneho iyo yabuze burundu imbogamizi tugira ku miti ku myigire n'imyigishirizeho ntibyabura kuko abana bagira inyota urabona nk'izuba rihari inyota y'abana irabica. Birumvikana no mu rugo iyo umwana atashye akaba ngomba ko ajya gushaka amazi kure abura igihe cyo gusubira mu masomo cyangwa se yabyukira mu gitondo akaza akerewe anananiwe muri icyo gihe imyigire ye ntabwo yaba kimwe n'aho yaba yabonye igihe gihagije cyo kugira ngo abone uko asubira mu masomo igihe bikafekita ku mitsindire. Nanone bakomeza bavuga ko ngo mu gihe ubuyobozi bwafata iki kibazo nk'icyabo bugakurikirana amakuru atangwa n'abaturage ngo cyakemuka mu maguru mashya. Imbaraga zigiyemo bamenye neza ko ayo mazi niba yebwa koko bakamenya amakuru kaba bayafite kugikemura biroshye ngabayobozi. Ku murongo wa telefone itangazamakuru riganira na Murindangabo Eric umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamyumba yahakanye amakuru avugwa n'abaturage ko amazi yoherezwa mu birombe by'amabuye y'agaciro agira ati ntabwo ari byo ibirombe by'amabuye y'agaciro bifite amazi yabyo bipampinga bikoresheje imashini ntabwo rero amazi ajyanweyo kuko babivuga. Akomeza avuga ko iki kibazo kiri mu nzira yo gukemuka. Ikibazo kiri gushakirwa umuti ku buryo misiri buze ayo mazi nabo ari kubageraho. Mu bivugwa n'abaturage nk'igisubizo cy'iki kibazo ngo ni uko hagomba kubaho ubufatanye hagati yabo ndetse n'ubuyobozi. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Ni kuri uyu wa gatatu nibwo ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda REB cyahembye bamwe mu bana bo mu mashuri abanza ndetse n'ayisumbuye bahize abandi mu bijyanye n'amarushanwa yo gukoresha ikoranabuhanga. Bamwe mu banyeshuri bahembwe baganiriye na BTN TV badusobanuriye urugendo banyuzemo kugira ngo bashobore kuba bahigika bagenzi babo. Icyo nakoze kwari ugutondeka amakomande bikagenda neza mbese ugakorana imeshe. Ego kubera ko aho isi ni miragana bakeneye aba program developer benshi kubera ko ntabwo bagitanga amatangazo ushobora gukoresha za application cyangwa za website. Njyewe nk'umuntu uzaba program developer ikintu bizamfasha kuko kubera ko mfite machine ubu nzashyiramo programming language nyinshi
hitamo iyo masteringa neza akaba ariyo nziga noneho nkayikora neza imeze neza nkanjye ndayikoresha ibintu byanjye kubona ama machine menshi kubera ko ntabwo wamenya programming language utafite aho ukorera practice iyo udafite wenda ushobora kuyiga ushobora kwigira mu bitabo gusa biba byiza iyo ufite aho upractice nitwa Ijoze Queen Divine niga muri group scolaire Saint Famille amarushanwa n'amarushanwa dukora kugira ngo byongere ICT mu bana kuri njyewe bwa mbere barambiye tugiye kujya mu marushanwa ku rwego rw'umurenge nkora projet ubundi ku rwego rw'umurenge ndatsinda no ku karere ubundi ku gihugu nibwo twaje ku gihugu projet yanjye yijyanye n'ibintu byo gutera ibiti n'amapasiparume uko mubibona mu Rwanda dukeneye pasiparume nyinshi kugira ngo bya bitume abakerarugendo badusura bitume tugira umwuka mwiza bitume tugira n'igihugu cyiza bigiye gutuma nkora izindi proje nziza kurushaho kandi nkajya nigisha n'abandi bana badashoboye scratch wayisenga Tidiane ni umukozi mu kigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda REB nawe asobanura icyatumye bategura aya marushanwa murakoze izi aya marushanwa abundi na marushanwa ngaruka mwaka ariko agamije by'ukuri gukangurira abanyeshuri gukoresha ikoranabuhanga ariko mu buryo bugiye butandukanye yego hari uburyo ikoranabuhanga rikoreshwa wiga cyangwa wigisha ariko noneho rishobora no gutuma utekereza n'ibindi ushobora gukora ukoresheje ikoranabuhanga nibyo biza no mu byo myigira ariko nkuko mwabonye imishinga itandukanye ni imishinga igaragaza nk'uko yatumye umwana atekereza ikibazo gihari ariko agashobora no kuba yashaka igisubizo ariko akabyerekana mu buryo bw'amashusho kuko mwagiye mubivuga mu buryo bw'amashusho ariko amashusho atari hamwe amashusho akora agenda icyo twita mu ndimi wenda z'amahanga animation ariko kugira ngo umwana byonyine anatekereze ashobore no kubishyira mu gikorwa kugira ngo agaragaze icyo kibazo anagaragaze n'uburyo ashobora kugikemura agashakisha wenda mu gisubizo cy'icyo kibazo nabyo n'ubundi buhanga ariko noneho akoresheje rya koranabuhanga noneho nyine byumvikana ikigamije rero cyane ni uko uwo mwana agira mu by'ukuri ubushobozi bugiye butandukanye busanzwe mu myigire mu myigishize ariko noneho no gutekereza byagutse ariko nk'uko mwabibonye bashobora nabo no kumenya kubisobanura akamenya kujya imbere akabivuga kandi ndahamya ko uburyo byateguwe nubwo mwagiye mubona ari umwana umwe ariko ntabwo wavuga ko ari igitekerezo yakoze wenyine mwagiye mubona ko n'abarimu bari bahari babafasha babereka n'inzira banyuramo ariko mwabonye yuko ni ibitekerezo ariko byavuye mu bantu benshi ubona ko nk'abana bashobora kuba yaratekereje akavugana n'undi mwana bakabishyira mu bikorwa ni ukuvuga ngo rero harimo n'ubwo bushobozi bwo kuba yakorana n'abandi kuba yashobora kubisobanura kuba yashobora no kubitekereza icyo nicyo dushaka mu by'ukuri mu burezi ariko noneho n'ikoranabuhanga rikabifasha kugira ngo bashobore no kubishyira mu bikorwa Gatabazi Pascal ni umujyanama muri Minisiteri y'Uburezi mu Rwanda niwe wari umushyitsi mukuru muri iki gikorwa nawe avuga ko biteze umusaruro kuri aya marushanwa y'ikoranabuhanga umusaruro twiteze ku gikorwa nk'iki ni mwiza cyane kubera yuko no mu gusoza nk'uko iyo twahembye abana urabibona ko abana bashoboye ubundi rero amarushanwa nk'aya ntashirira amarushanwa abayateye abayongereye ubushake ariko tujye dukoresha ijambo bw'inyota yo kumenya kurushaho umwana iyo akoze bigakunda niko ashaka gukora kurushaho nigeze no kubivuga mvugana n'abana yuko iyo asubiye no ku ishuri n'abataje hano bamwigiraho urumva rero bigera kuri benshi ni igikorwa cyiza gikwiriye gukomeza gushyirwamo imbaraga kugira ngo abana bakore amarushanwa nk'aya ngaya bituma bamenya kurushaho bakabyigisha n'abandi ni mu gihe uyu muhango wasojwe kandi iki kigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda REB gishimira bamwe mu barezi bagiye bafasha aba bana kwitabira aya marushanwa Remi Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali ngeho rwose bari banankuyemo inda y'amezi atandatu ndi kubwira muganga kampa ibinini 9 nari ndwaye gapfura ndwaye na malariya mbizi icyo kintu ko kibaho cyane cyane nk'abantu bajya kubyara bakunda kubyarira kuri sima kandi ibitanda biba bihari aba ni abaturage bakenera serivisi ku kigo nderabuzima cya Gahanga bavuga ko babangamiwe n'uko serivisi yo kuri iki kigo nderabuzima igenda gake ndetse rimwe na rimwe bakarangarana n'abarwayi bakaba bahasiga ubuzima nk'uko babitangaza
ngiyaho rwose bari banankuyemo inda y'amezi atandatu ndi kubwira muganga kamba ibinini icyenda nari ndwaye gapfura ndwaye na malaria akajya mbwira ngo ninywe cyangwa ndurere ngubwo maje kumvumva ngo niyo mpamvu ngo turi kuguha imiti ngo ntunayinywe indari simbizaga nkashaka kunyara nkashaka kunyara nkumvigiye kuvamo niko hasanzwe gahanga niko habaye kabe ngiye nagiye kwivuza mu gitondo saa moya tugeza saa sita nta muganga uri mu isuzumiro ababyeyi harimo abafite abana barembye nanjye nari ndembye cyane turibaza se kuva mu gitondo kugeza saa sita nta muntu uri mu isuzumiro bimeze bite turisararanga cyane umuganga yaje kwinjiramo ko tuvuye kureba titirere arazabwira ati ikibazo cy'abantu gituma mutavura abarwayi ni iki babona gutangira kutuvura mbizi icyo kintu ko kibaho cyane cyane nk'abantu bajya kubyara bakunda kubyarira kuri sima kandi bitanda biba bihari iranga bwo turabizi ko iganga buhaba abantu benshi nubwo tugikunda kujya kuyivuriza usigaye tujya ku bindi bitaro rwaye malaria cyane iranzengereza ngera kure ku iyo nagiye ndi umuntu kabisa utabasha guhagarara banjyanye mu maboko ngeze yarandangarana ntimara kundangarana haje umuganga w'umusore niwe wamfashije anera urushinge ibyo bindi mu byose mba ndabigaruye nakuzanzamuka babanza akaguterana bagaca hirya no hino bajya gukwakira mbega muri weho uba ari uwugenda wawe agiye kare aba baturage bakomeza bifuza ko bahabwa abandi baganga bafite imbaraga ndetse banihuta kuko usanga abenshi bakora muri ibi bitaro baba bakuze bityo serivisi batanga ikagenda biguru ntege twebwe turifuza ko bajya baduha ubufasha nk'abantu bumva ko tufite ibiremwa muntu abakangurira nyine kujya bita ku barwayi umuntu yagiye abagana bakamuhaka nyine nk'ukuntu nk'umuntu wagiye abagana bakamuvura umuntu aba agiye ababaye ugasanga aricaye muganga avuye mu cyumba kimwe yisangiye undi hariya bakaganira twe tugatonda umurongo hari isaha zikatugereraho umuyobozi w'iki kigo nderabuzima cya Gahanga Bwana Murinzi Jean Marie Vianney yatangarije BTN TV ko iki kigo nderabuzima gitanga serivisi neza ahubwo usanga hari igihe ngo bakiriye abarwayi benshi bityo bamwe mu barwayi gutegereza ntibabyihanganire ariyo mpamvu ituma bagenda bitwaza ko serivisi yo kuri iki kigo nderabuzima igenda gake kwa muganga twakira abantu bababaye ntabwo natwe ubwacu tuba twifuza ko bategereza ariko uburyo tuba tumeze umubare w'abantu twakira ntabwo uko umuntu avuye mu rugo ariko aba nta uko avuye mu rugo yifuza ko yakirwa siko bibaho gusa twicyo dukora dugerageza gushyiramo imbaraga tukareba ko nta muntu utinze kumuganga ari gukoresha umwanya we uko ukwiye kugira ngo hatabaho uburangare so ni ukuvuga yuko umubare munini twakira tugerageza kubakira vuba vuba uko bikwiye ari nayo mpamvu buriya ushobora gusanga umuganga yakoze amasaha yose ntagira isaha yo kuruhuka saa sita nk'abandi ahubwo akavuga ati reka ngerageze naba ngaba mbakire mu magambo y'aba baturage hagenda humvikanamo bamwe na bamwe bavuga ko akenshi bari bagiye kuhasiga ubuzima ariho bahera basaba ko ikigo gishinzwe ubuzima cyagakwiye kuza kikareba ibibazo byose biri muri iki kigo nderabuzima cya Gahanga bakaba bagikemura mu maguru mashya dore ko banashyira mu majwi ko hari abagenda bahasiga ubuzima bitewe n'ikibazo ku cy'uburangare bw'abaganga bakorera muri iyi centre de sante ya Gahanga Njendi Jahami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.